Jebara finda seti kwa Fred Omusaza uharanira Leta Zunze Ubumwe za Afrika Mwarimu mpuzamahanga nzikwigisha abategetsi bategetsi ba Afrika bategetsi b'Abanyafrika Nyafrika nimusigeho nimushire agapira hasi bose bakozeho imitwe y'amano icyambe Abanyafrika twiyubaha kubake umugabane wacu twese kubw'iterambere rya bose muri demokarasi yihuse icyakabiri Afrika tuyirinde ibibi nk'intambara inzara ubukene bwo mu mutwe n'ituburwanyi bwo mu mufuka buzahunga murakoze ku bwiyongere Afrika irakungahaye ari niyo ikennye cyane kubera ikungahaye muri byose nta kibuze ariko ni mu mitwe y'Abanyafrika niho hadakungahaye gusa katwikungahaze mu bwonko hanyuma twibyarize umusaruro imitungo kamere Imana yaduhaye icya kane Abanyafrika cyangwa Abafrika twege tuminuze twese bitugirire umumaro n'Imana izabidushimye icya gatanu abantu twese dutunganirwe muri Afrika ariko tudatoteza bagenzi bacu tutanyaga bagenzi bacu dutunga ubutunzi budakungurira Abanyafrika ahubwo buzakungurire abajya kubusahura babutwara hanze ya Afrika batabifitiye uburenganzira bw'Abanyafrika icya gatandatu cyangwa icya karindwi ariko katubanze icya gatandatu Abanyafrika ubutaka turabufite Abafrika dufite ubutaka ikirere amazi izuba imbeho amanywa amajoro n'ubutare bwinshi ubwo ni ugushaka kuvuga amabuye y'agaciro atandukanye ariko ku cy'Afrika n'Abanyafrika aribo batabukoresha ngo bubakungahaze bukakungahaza abakure ba mukerarugendo bakabutwarira ubusa bakora ibintu mu nganda zabo bakabigarura bakabitugurisha babiduhenda batanaduhendahenda ngo bibuke ko bana bikuyiwacu Banyafrika ndaje perezida waruda twibyarize umusaruro imitungo kamere Imana yaduhaye ingingo ya karindwi nk'uko nari nayivuzeho ari haruguru nigezeho amabanki muri Afrika gusa ntihazagire ujya kubita amafaranga mu mabanki yo mu mahanga ari umuyobozi wa Afrika keretse umutegeko ibyo byose bizagarurwa barabashuka bazajya kubabwira ngo muze mubike iwa yo upfuye babitwarira ubusa aba banki ya Afrika azatezwa imbere noneho tubike tubika tuzigama kare tuzigamira abana bacu kandi tuzigama kare tuzigamira iwacu gusa apana mu mahanga iyi niyo demokarasi yihuse ya tuvuze demokarasi yihuse ishingiye ku mpamvu nziza nyinshi 200 kubwo impamvu nyinshi nziza 200 ku rwego rw'u Rwanda n'impamvu zindi nziza nyinshi 2000 ku rwego rwa Afrika Afrika ikwiriye gutera imbere kandi vuba na bwangu mwese Banyafrika muve mu byo murimo duteze imbere Afrika yacu kuteza imbere Afrika tuzaba twiteje imbere kw'Abanyafrika ubwacu bose bazaza batwigireho muri Afrika isi yose nituteze imbere ubwacu tuzaba kabarore keza murakoze cyane kubw'izo ngingo zose nsobanuye haruguru mu ntezemo amatwi nicyo kiguzi n'umwanya kiguzi cya kabiri mwafashe mutega perezida waruda mu Rwanda hose amatwi yanyu noneho mbarizwa kuri 250 ariko ubanza gushyiraho agasaraba 78 24 26 22 Kigali Rwanda perezida waruda hafi ikigo cya gikomanda niho mbari hirya yaho gato ni ikibuga mpuzamahanga cy'indege cy'Ikanombe mu Rwanda hano murakoze ku bw'ibyo byose ndabashimye Imana ibarinde uwabakoraho anyerera atakare muri boridi Banyarwanda mwikomereze Banyafrika mwikomereze dutere imbere duteze imbere Afrika dukungahare kuko dukungahaye kuri byose dufite amazi n'umuriro ntacyo tubuze byose nabisobanuye ruguru turakungahaye murakoze
mwese muzakungahare n'abana banyu abuzukuru abuzukuruza ubuvivu n'ubuvivu barafinda search for Fred. Perezida waruda mu Rwanda hose, perezida waruda barafinda search for Fred.